Inshuti zanjye mwongeye kwirirwa, rero turacyagarutse kuri rya somo ryacu, twige ikigande mu kinyarwanda. Ejo twari turi ukuntu ushobora kuba twarebera hamwe ukuntu kurunda, icyo bita kuragira cyangwa kurunda mu kigande. Turebera hamwe ukuntu ushobora kubaza mugenzi wawe cyangwa se kubaza abo mu rugo, ese umukozi yaba yagiye kuragira cyangwa umukozi yaba yagiye kurunda. None rero uyu munsi ndashaka ngo turebere hamwe ukuntu wabaza uwo mu rugo cyangwa se sister wawe cyangwa brother wawe aho yaba yagiye, niba ari ukuragira inka cyangwa se ente. Rero ushobora kugera mu rugo ukabaza, mwasibye mutya? Naye Bosco yagenze kurunda ente, yagenzewa ngasi mulaba. Mu kinyarwanda ariko mwiriwe mute? Ese Bosco yaba yagiye kuragira inka ko ntamureba, yaba yagiye hehe? Mwumva aka kantu. Inka bayita ente. Ejo twavuze yuko kuragira babyita kurunda. Okurunda. Vuga ngo ikintu cyose cy'urugande utangizwa na o. Okurunda. Oriyotya no gusuhuza. Nko mu gitondo cyangwa se n'ibindi byose utangizwa na o. Rero uramanza mukamureba mukavuka mubaza, ese Bosco yaba yagiye kurunda cyangwa se yaba yagiye kuragira? Kati mu rugande muri mutya? Naye Bosco yagenze kurunda oba? Aho ngaho ububajije. Aho ngaho ububajije. Rero bisaba ngo natwe tubyigeho, ubifate cyangwa se udukurikirane kuri channel yacu, ukanda subscribe gukurikirana amakuru yacu ya buri munsi, kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza, ubashe gukurikirana amakuru yacu buri uko bukeye nuko bwije. Murakoze. Wowe ubasha kudukurikirana isomo ryacu rya buri munsi, ukaba ubasha kudukurikirana, nkwizeje yuko ikigande mu kinyarwanda natwe twiteguye kukibagezaho. Wowe kanda subscribe gusa, buri uko dushyizeho video yacu uzajya uhita uyibona. Sawa, murakoze.